ibyabaye Nyamitabo n'ubundi hari infiltration yabashije kuba yaza ahantu bita Igisheberi ni wazalendo babashije kuza bari kwinfiltra bari kuza za ahantu bita Igisheberi ni muri lokalite Nyamitabo ndetse inzira bashakaga kugira ngo banyuremo bari gutaha bavuye kwiba intare za Sarambwero ziza kubategera mu mugezi wo hafi yo kuri Pururaso zirabarasa zirasamo babiri abandi baracika n'ibyo bari bibye by'abaturage babitaho ngaho. Ubwo noneho harimo ibibunda bikomakomeye byinshi ariko nabo batinya kubyegeza imbere kuko bazi ko M23 bahita ibikata biteretse mu nkengi hirya mu nzira kwerekera Kayina n'ubundi. Ikindi kigaragara giteye ubwoba nuko ari indege iri kuza rwose yari yamaze kuhagera isa nkaho iri kugendera hejuru y'ikiyaga cya Kivu ariko amagingo ya ngaya iri kugendera rwose mu kirere kirimo M23 ariko ikamera nk'iri gushamura ntabwo ari yatangira kurasa ariko yagerageje kujya iyagendera mu kirere kirimo M23 hariya za Sake ariko ntabwo yageze ugera hejuru. Mbasuze mbifuriza ibihe byiza cyane aho muri hirya no hino hatandukanye mwebwe mukurikira kandi mukunda ibiganiro byacu. Twongeye kubaha ikaze amakuru rero avugwa hirya no hino ariko cyane amakuru avugwa muri Kivu y'Amajyaruguru aho tuba dufite imboni ziturebera uko ibintu byifashe haba ku mirongo y'urugamba ubwo ni imirwano ihanganishije M23 ndetse na FARDC ndetse n'andi makuru aba havugwa atandukanye. Ahangaha rero muri Kivu y'Amajyaruguru no muri Kivu y'Amajyepfo bakaturebera uko ibintu byifashe kugira ngo twumve ibiri kuhabera ndetse n'amakuru nyine abagezweho birumvikana. Murabizi ko tubagezaho rero amakuru turi abambere ahangaha kuri Anda TV Rwanda nta handi murayumva amakuru abayuza ubusesenguzi n'ubugorangingo kugira ngo tubagezeho ameze neza cyane. Reka rero n'ubu ngubu twinjire muri aya makuru yacu nakira Claude mugenzi wanjye kugira ngo nawe yakire Bemba uherereye muri Kivu y'Amajyaruguru atubwira uko ibintu byifashe amakuru avuga ku bintu aturuka ku mirongo y'urugamba ariko kandi ntabwo ibintu byoroshye na gatoya. Ahangaha nicyo nabasha kukubwira cyo amakuru rwose ariko havugwa ntabwo ibintu byoroshye na gatoya ahangaha hagati ya M23 n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Reka nakire Claude kugira ngo twumve icyo Bemba atubwira ku makuru agezweho ari kuvugwa mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru. Nge nitwa Isaac neza nkuko mumaze kugenda mubimenyera. Ikaze nanone bakunzi bacu bakunzi ba TV Rwanda reka mbasuze mbifuriza ibihe byiza cyane aho muri hirya no hino hatandukanye mwebwe mukurikira kandi mukunda ibiganiro byacu. Twongeye kubaha ikaze amakuru rero avugwa hirya no hino ariko cyane amakuru avugwa muri Kivu y'Amajyaruguru aho tuba dufite imboni ziturebera uko ibintu byifashe haba ku mirongo y'urugamba ubwo ni imirwano ihanganishije M23 ndetse na FARDC ndetse n'andi makuru aba havugwa atandukanye. Ahangaha rero muri Kivu y'Amajyaruguru no muri Kivu y'Amajyepfo bakaturebera uko ibintu byifashe kugira ngo twumve ibiri kuhabera ndetse n'amakuru nyine abagezweho birumvikana. Murabizi ko tubagezaho rero amakuru turi abambere ahangaha kuri Anda TV Rwanda nta handi murayumva amakuru abayuza ubusesenguzi n'ubugorangingo kugira ngo tubagezeho ameze neza cyane. Reka rero n'ubu ngubu twinjire muri aya makuru yacu nakira Claude mugenzi wanjye kugira ngo nawe yakire Bemba uherereye muri Kivu y'Amajyaruguru atubwira uko ibintu byifashe amakuru avuga ku bintu aturuka ku mirongo y'urugamba ariko kandi ntabwo ibintu byoroshye na gatoya. Ahangaha nicyo nabasha kukubwira cyo amakuru rwose ariko havugwa ntabwo ibintu byoroshye na gatoya ahangaha hagati ya M23 n'igisirikare cya leta ya Kongo FARDC. Reka nakire Claude kugira ngo twumve icyo Bemba atubwira ku makuru agezweho ari kuvugwa mu Burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo by'umwihariko muri Kivu y'Amajyaruguru. Nge nitwa Isaac neza nkuko mumaze kugenda mubimenyera. Muraho bwana Clevo Bemba. Muraho Claude mukomere Clevo. Yego Niriwe gute uyu munsi? no munsi urebeye inyuma wasanga ari nta kibazo muri Masisi nta kibazo muri Burungu ariko ahandi hirya hino numva hari ibibazo nyine bigiye bitandukanye nkuko umaze n'iminsi bitubwira. ibibazo byo ni ibitabura rwose. Kare rero twigeze kugeza ku bakunzi ba TV Rwanda updates uko zari zihagaze ngira ngo watanze details zigiye zitandukanye cyangwa details zitandukanye z'ama update ari kubera ku ma action atandukanye yaba Kalehe yaba muri Masisi yaba Sake yaba Bweramana yaba na Rutshuru ndetse na Kanyabayonga. Bwana Clevo Bemba ubu noneho amakuru ariho nayahe? Amakuru ariyo kugeza amagingo aya urebye
muri Masisi, harimo amakuru ari ibyabaye Nyamitabo, n'ubundi hari infiltration yabashije kuba yaza ahantu bita Igisheberi. Ni wazalendo babashije kuza bari kwinfiltra, bari kuza za ahantu bita Igisheberi, ni muri lokalite Nyamitabo. Ariko naho icyari kibazanye kwari ukuza gupira abaturage, kuko ni hakurya ya paruwasi ya Nyakariba, ndetse inzira bashakaga kugira ngo banyuremo bari gutaha bavuye kwiba, bagombaga guca Kibirwa hasi bakaza guhinguka ku bitaro bya Pororasa y'Umuheto. Intare za Sarambwe ziza kubategera mu mugezi wo hafi yo kuri Pororasa, zirabarasa, zirasamo babiri, abandi baracika, n'ibyo baribye by'abaturage babita aho ngaho. Bari bakoze operasiyo Nyombora ni Heha? Bari bakoze operasiyo Heha kuko batwaraga byose. Intare ziza kubatesha muri ubwo buryo. Ziza kubatesha. Ariko muri iyi minsi umenye intare zifite akazi kenshi. Zifite akazi kenshi rwose, ziragotse. Nuko bivuze urumva ziba zihanganye n'umwanzi, zinacungana na wazalendo bajya kwiba. Ntabwo biba byoroshye. Urukuze ngaho hari ni muri aho bari baje kwibanira ahantu bita Gisheberi. Yego. Ariko baturutse iyo za Busiye bariyemfilitra, baca muri za Muheto barayikikira, banyura ahantu bita mu Manyanga, bagenda bakikira baca ahantu bita ku Pororasa, barakomeza bambuka za Kibirwa ya mbere, bari kuza guhinguka Igisheberi. Igisheberi ho bari bamaze gupangira kujya kwiba. Ubwo nta bafashwemo se cyangwa nta barashwemo? Harashwemo babiri. Bahita bahasiga ubuzima, abandi bariruka, n'ibintu bari bamaze kwiba nabo bari babyikoreje abaturage bibye, barangije ibyo bibye babyikoreza abaturage, bashoreye n'amahene yabo babitaye aho ngaho, babarasiye abaturage basubirayo. Abaturage bo babashije gusubirayo n'ibintu byabo, kuko bakwibaga bakanabikwikoreza. Barakwiba bakanabikwikoreza. Aba bagabo ntabwo boroshye rwose. Rya zina nabahaye ry'abuzukuru rirabakwiye. Abuzukuru ajya ba Rusofero. Abuzukuru ba Satani rwose. Ubu turacyari aho muri Masisi. Twigira n'ubundi Sake imirwano irakomeje. Kandi kare wari wabitubwiyeho ko imirwano irimo, turabona amakuru ahagije. Imirwano irimo kandi kugeza amagingo n'ubundi iracyakomeje, kuko intare za Sarambwe kuva mu gitondo zamaze kongera ingabo nazo muri Sake. Mu birindiro byabo rwose ku ngabo zari zihari zamaze kwiyongera cyane ku buryo buhagije, kugira zihangane na effectif ngari cyangwa cyagiriri cya koalisiyo. Ikindi kigaragara giteye ubwoba ni uko ari indege iri kuza rwose, yari yamaze kuhagera isa nkaho iri kugendera hejuru y'ikiyaga cya Kivu, ariko amagingo aya ngaya iri kugendera rwose mu kirere kirimo M23, ariko ikamera nk'iri gushamura. Ntabwo yari yatangira kurasa, ariko yagerageje kujya iyagendera mu kirere kirimo M23 hariya za Sake, ariko ntabwo yageze igera hejuru yo ku gasozi ko kwa Madimba. Yagendeye mu gace kari muri parike
ya Virunga imwari iri kujya igendera rwose. Icyo kintu Ntabwo giteye yarashe. ubwoba cyane, ariko ndahamya nashidikanya muri ba bantu 76 b'abatekinisiye barasa indege, buriya hari Isake nabo barahari bo mu ntare za Sarambwe. Ni Sukhoi se, ni drone, Ni Sukhoi. ni za zindi zisanzwe cyangwa ni zimwe nshyashya bazanye? Hari Sukhoi 25, ariko numvaga bavuga ngo bashaka kuzana izindi. Ni Sukhoi 25 izari zisanzwe, manza ari nayo yari isigaye hanze. Ni imwe yonyine. Izindi zose zarakomeretse. None se ubundi ko yaje mu kirere ikazenguruka gusa ntirase, ubwo ntiyaba yari iri gutera ubwoba? Ishobora kuza iri gutera ubwoba no kuza iri gushakisha amakuru. Ariko nibwo ndumva ari ugutera ubwoba. Ugutera ubwoba. Ati abarwanyi bari mu Ventura nibayibona barahabuka, noneho bibakemurare wenda kuko urumva hari imirwano iri ku butaka, barimo bararasana, indege nayo iraje irazengurutse mu kirere ntirashe. Ubwo si uburyo bwo kubacanganikisha abo muri M23 kugira ngo na ba bandi bo ku butaka babone uko bavansa. Ariko ziriya ndege bahugire kuri iyo ndege, ubundi abo ku butaka nabo babone imbaraga. Ubundi indege ntabwo batera ubwoba, ngo bafite abatekinisiye bageze nko muri 76 bazirasa. M23 rwose irabafite, ngo mbere yo kugira ngo utegure urugamba yamanze yabajyana kwiga. Kuko ndahamya neza ko iza kuba ifite gahunda yari kurasa, ariko urumva yazengurutse gusa yigendera, kandi ziriya za Sukhoi akenshi bazohereza zigiye no kurasa n'amakuru baba bayafite. Ubwo yamaze nk'igihe kingana iki? Yamaze umwanya munini, kuko yagendaga ngo ikagwa imubambiro, ikongera ikazunguruka, ikongera ikagaruka. N'ubu ngubu mazi itari yataha muri Goma, ikiri imubambiro, iri kujya ngo yongera ikazunguruka, igasa n'iri kwerekera za Minova, kongera ikagaruka, igaca mu nce hariya za Shasha. Donke ntabwo iri kuzunguruka hariya za Sake gusa, iri guca na za Shasha ikagera na za Minova. Ubwo se iyo mirwano urumva yatangiye kuva mu gitondo na n'ubu ishobora kuba ikomeye, ntabwo ari bya binono byo kurasana byoroheje. Kuko ari gukoresha ibibunda bikomeye. Bari gukoresha za artillery. Nizo bari gukoresha, ariko hasi ku butaka rwose nta kidasanzwe. Hasi ku butaka nta bikomeye cyane. Nta bikomeye cyane. Ni za bombardement bakiri kurasa. Kugeza ubu nta avance ya FARDC, M23 iracyari hahandi nyine mu birindiro byayo isanzwe ibamo muri Sake. Ni imwe ikiri rwose. Yana Clever Bembe, ubwo drone noneho turahita tuyerekeza he? Drone n'ubundi tuyerekeze za Bweremana. Manzi ari mu gitondo nari nanabivuzeho yuko mu gitondo yari babivuzeho, uvuga uburyo abarundi bateye bagasubizwa inyuma, M23 ikabageza mu centre ikongera igasubira inyuma, ikanabicamo ikanafata amateka. Ni ukuvuga ngo kugeza amagingo n'ubundi muri centre ya Bweremana hari kubonekamo amasasu, ari kuvuga urabizi yuko bageze no kuri kasho yo bita 55, intare za Sarambwe zifungura abaprisonie bari barashyizemo. Yego. Ubu ngubu muri centre hari kumvikanamo amasasu, kandi intare za Sarambwe zarahise zikuramo ayo masasu. Rero none tutari twamenya ngo ni amasasu y'iki, kuko ari kuvugira muri centre. Bashobora kuba ngo bagize ikikango yuko intare za Sarambwe zaba zishaka kugira ngo zijye kwataka Minova,
noneho batangira gukubita kurasagura amasasu y'ubwoko FRDC n'abarundi na PSRS ubwo bagapfa kurasa gusa batabona umwanzi yabatatse. ibyo byo bakunze kubikora cyane ahantu h'imijyi cyane. Iyo bari mu mujyi bajya bakunda kurasagura rwose, nta n'icyo bika hejuru yo kugira ikikango gusa batekereza ko aduyi yaba bamaze kubinjirana bagahita batangira kurasagura. Ubwo batangiye kurasagura cyane, batangiye kurasagura nko mu ma saa sita saa saba. na n'ubu rwose abaturage bamaze kwibwira Imana, na bamwe ba Minova bamaze kwikingirana na bamwe mu mazu. Ni ukuvuga ngo urujya n'uruza rw'abaturage bari kujya Goma rwahagaze. Donc ni ukuvuga ngo sirikirasiyo ya Goma Minova ubu ngubu irahagaze, kuko nta muturage uri gufata moto ngo abe yava Minova ari kwerekera Goma, cyangwa bisi, kuko hakora bisi nazo zahagaze. ariko ubwo urumva ayo masasu batangiye ayo masaha bakaba bageze iki gihe, kwaba ari ugupfa kurasa gusa cyangwa intara ahubwo zabinjiranye? None bari kurasana nande ko nawe bahanganye nawe? ubwo nanjye nkavuga ati wavuze zabinjiranye, kuko upfa kurasa gusa wikanze sinumva niba byatwara amasaha angana rwose. Tuba twamaze kubimenya, amakuru tuba twamaze kuyabona rwose. ni ukurasa gusa byo gukanga, kuko abaturage benshi bari mu mazu, bamaze kwikingirana mu mazu. Uretse ko hari n'igihe bajya bakora biriya bagatangira kurasagura ari uburyo bwo kujijisha kugira ngo babone uko barasahura. nabyo bijya bishoboka. Bakaba bazi nk'ahantu nko ku muntu runaka cyangwa ku mabotike, bakagenda bakajyayo bagakubitagura ibyo byabo bafite gahunda yo kugira ngo bajye gusahura. Yego. None abaturage bakikingirana, naho abandi objectif ari ukujya gusahura. ubwo kugeza ubu baracyarasa, ariko ubwo ibyo gupiya byo ntibarapiya. Bashobora no kuba bari kubikora kubera ko nk'uri kuma amakuru ari kuma amakuru ari mu nzu, ntabwo azi ibiri kubera hanze. Ntabwo azi ibiri kubera hanze, nta nubwo azi niba hari aho bari gupiya, ariko birashoboka ko ibyo bikorwa nabyo baba ari byo bari gukora. Wenda bikaza igihe baraba barekeye aho kurasagura abantu batangiye kujya hanze, akaba ariho baza kubimenya. ni ugukomeza kuyakurikirana ukamenya ko bihagaze, kuko ubwo wasanga n'intare zanabinjiranye birashoboka, cyangwa se wamugana akaba ari uku kurasa bakanga, cyangwa se bakanga abaturage kugira babone uko bapiya. ubwo urakomeza dukurikiranire, ubwo wenda mu kiganiro cy'ubutaha uzaduha amakuru neza y'aho ngaho muri Bweramana. Yego tunamenye icyihishe inyuma yo kurasagura. naho muri Kalehe batubwiye ko ku Rutare M23 yahageze. ubu ngubwo bihagaze gute bwana Keba Ben? yahageze, ariko yabashije kuba yava n'ubundi mu Rutare mo ndani, kuko yari yakurikiye abo bantu bari baje kuyataka, irabakurikira ibinjiza mu ishyamba muri Kauzi Biega, ariko yongeye kuvamo mu ishyamba igaruka mu mapozisiyo yabo. Intare za Sarambwe zibasha kwigarukira muri pozisiyo, zasubiye muri pozisiyo yazo. ubwo zari zimaze kwirukana umwanzi, zisubira inyuma muri pozisiyo yazo. ariko ubu zifungiye abantu bita Bishaka na Shanje, za Shanje zikaba na Bishaka, ariko n'ubundi
hari abasirikari babo namaze kubivuga bari bamaze kurenga Karungu, barenga rwose na Nyabibwa, ariko baciye mu ishyamba bajya gufunga umuhanda igihe cyageze nko mu masaha 6 wa Nyabibwe, ahantu bita Nyamukubi. Bavuye nabo n'ubundi muri za parike iyo ngiyo, baraza rwose bafunga uwo muhanda, barongera bisubirirayo. N'ubu ngubu umuhanda urafunguye, ariko bari bawufunze rwose. Kandi ko kare wari wanabitubwiyeho. Byarangiye bawufunguye. Barawufunguye barigarukira bisubirira mu ishyamba, bava mu ishyamba n'ubundi bahita bikomereza bigira bishaka. Ntabwo byoroshye aho ngaho rwose, ndumva muri iyi minsi imirwano ya hato na hato iri kuba buri kanya. Igiye ikomeye, buretse ko ariya matake n'ubundi ni nk'asanzwe, niko nabivuga, kuko ujya usanga rimwe na rimwe ari ya yandi n'ubundi agenda akarasa akongera akiviramo. Bwana Claver Bemba, ubwo twerekeje muri Rucuru naho hari andi makuru yarahari, ibya General Ndaruhutse, Minisitiri wa Nyatura, bitangira mu kiganiro cya kare, yatubwiye ko ashobora kuba yarashwe, ariko amakuru utarayakurura neza. Kugeza amagingo ya inkuru inari kuvugwa, bari kutwemereza yuko yaba yanarashwe, yuko yapfuye. Na n'ubu niyo makuru bakomeje kuduhereza batubwira uko yapfuye, ariko umurambo we ukaba bamaze gukomeza uri mu bwiru. Noneho abandi bakongera bakavuga ngo ntuzane waba yamugambaniye kugira ngo ingabo zisigaye zijyane muri M23, uriya Mbitezi twahisiwe, General Ndekezi, Bitezi, ngo niwe ngo ushobora ngo kuba yamugambaniye ku basirikari be n'amayesikoti ye, bakamurasa kugira ngo ingabo zisigaye azijyane muri M23. ubwo se baba bari kumuziza no kurambirwa intambara, cyangwa ni bya bibazo byabo byo kutumvikana? Ngo kuko urabona n'ahantu basigaranye na hamwe ho bakorera ubuhungiro. Ubuhungiro ni ukwiyahura bagapfa cyangwa bakiripotinga muri M23. Ariko nkongera nkibaza, none niba aribo bamugambaniye, niba ari byo koko bakamwica, ko Mbitezi nawe yari yamaze kuva iyo za Gatsiru, bamaze kumwirukankaho ahungira muri ayo mashyamba y'ibyayi, naho bamukubitaho umuriro, aragenda ajya ahantu bita Gihondo aba ari kumuhondagurirayo. M23 iri kumurasa, afite gahunda kugira ngo arajya muri M23 iri kimurasa. Wamenya byose nabyo birashoboka, ariko iyo abantu bapanze gahunda bashyiraho n'ubundi buryo bwo kujijisha. Kuko kugeza amagingo aya hari n'ikinyamakuru nari nsomye cya Masisi TV kiranandika, bandika yuko umujyi wa Bambo ngo uri gukontororwa na FARDC, iri gukontororwa na Wazalendo wo muri Semusi. Noneho ikindi cyitwa Tazama kivuga yuko Semusi iri mu nkengero za Bambo, ko muri centre ya Bambo harimo M23. Ariko ikigaragara ku makuru bafite rwose banamaye, abantu bari muri Bambo rwose yamaze kurekipirwa na M23, kuko Bambo n'ubundi yari inafitwe na Wazalendo, ariko bamaze kuyibaka rwose. Bambo rero ni muri groupe Matongo, ariko ikaba muri lokalite Bambo.
ntuza nawe iyo dome bari bamukuye iyo yari ari za Bukombo naho ni muri Bwito we yari ari muri groupement Bwito baramwirukansa rwose bamugeza muri groupement Tongo bamukuramo baba amakuru rwose bigaragara yuko ashobora kuba yapfuye kuko n'ubundi nta hantu na hamwe hari kumvikana yaba aherereye. ariko ubwo urumva wa mugani hari ikintu nibaza ubundi generali uyoboye umutwe nk'uriya urumva yaba yaguye mu mirwano ubundi generali nk'uriya ajya imbere mu mirongo y'urugamba cyangwa aho ugasigara inyuma akamera nk'uwitaje urugamba wenda utanga za komando. aho ngaho niho numva ko wa mugani abo batwahisi be baba aribo bamwirangirije aha. none se hariya uko biba bimeze uri kumva ni na atake kuba yaraswa kuko nta handi hantu yari afite ngo aratangira komandema ye kuko yari ameze nk'uzingiye n'ubundi kandi bari kumwirukaho mabwa. uri kumva ko kugira ngo abone uburyo bwose bwo kuba yabona n'aho atangira komandema kereka wenda niba yihishe ubu ngubu akaba ari nko mu ishyamba cyangwa ari nko mu mwobo wenda niba ari gutyo byaba bimeze ariko gupfaho rwose nabo ngabo nabo bamugambanira cyangwa bakanamwiyicira cyangwa bakanabeshya ngo yapfuye kugira ngo kandi yihishe kugira bajijishe intare za Sarambwe ziri kubotsa igitutu ntizikomeze kumuhiga. nabyo birashoboka ariko amakuru menshi wakira ni uko yarashwe akaba ashobora kuba yanapfuye. niyo makuru rwose ndi kwakira cyane ariko noneho umurambo we ukaba utari waboneka none se yarashwe umurambo tena ntuboneke. niba ufitwe se n'abarwanyi be bashobora kudahita bawerekana. yego ariko noneho n'imbunda zabaga zo bita z'ubukoroze zabaga zimuri iruhande nazo ziri mu zafashwe na M23. hasi mugani niba hari abarwanyi be bamurindaga hari intwaro bafite zikaba zafashwe na M23 ubundi atari nk'aho bari bamugezeho kuko iyo wageze kuri Scott uba wageze no kuri generali. birashoboka ariko buriya bwana Claver Bemba urakomeza ukurikiranire hafi ayo makuru isaha iyo ari yose wabonera amashyi ubwo waza kuyageza ku bakunzi ba Anda TV Rwanda. yego rwose ubwo drone tukayerekeza bwana Claver Bemba ko ari wowe shoferi. drone se tuyijyane Kanyabayonga nta kibazo rwose cyangwa se mbere ko tujya Kanyabayonga niba hari andi makuru gifite aho muri Rucuru twabanza kuyakura mu nzira noneho twerekeza Kanyabayonga. bika wamugana imbere yo kujya Kanyabayonga twimanukire n'ubundi iza Nyange. yego ni ukuvuga ngo hariya za Nyange abasirikari doge abuzukuru ba Satani wazalendu n'ubundi bashatse kuza kwataka Nyange bamaze kuza gushaka kwataka Nyange ariko barafite gahunda yo kujya ntabwo ari ukwataka n'ubundi bari bagiye muri Nyombora. ni ya Nyange ya Masisi cyangwa ari Nyange ya Rucuru? ni Nyange ya Masisi. yego dusubiye Masisi. ni Nyange ya Masisi niho babashije kugira ngo baze gupiya intare za Sarambwe zirwana nabo rwose zibasubiza inyuma noneho zinaprofita intare za Sarambwe ziprofita babandi bari bavuye epfo za Karemba aribo baje kugira ngo baze gusahura intare za Sarambwe zari ziri Gashuga zihita zimanuka umuhanda n'ubundi zijya Karembe zikubitagura bari basigaye mu madifensi zirabataka zimaze kubataka n'ubundi zirongera zikora wisiro zirongera zigaruka igashuka. ni ukuvuga ngo ni ibitero bibiri kuko abari bavuye i Karembe bazamuka bari kwerekera iyo za Nyange na za Bweru bagiye kwiba intare za Sarambwe nazo ziza kubimenya abari bari Nyange
bahita barasana nabo, amaze kurasana nabo noneho intare za Sarambwe zari ziri Gashuga nazo zihita zijya kwataka abari basigaye hehe i Karembe, zivayo rwose na defense ziyitwitse, zirayitwika, zayitwitse doka urukumva ko zakoze atake, zirangije zirataha. abayiguyemo Bo haguyemo bake, haguyemo 3 ku ruhande rwa Wazalendo, ku ruhande rwa Wazalendo. Ariko no ku ruhande rw'intare za Sarambwe naho haza gukomereka umwe. Ubu ngubu nawe ngo akaba ari mu bitaro bya Mweso. yego. Yana twebwe n'ubwo Masisi turayirangije cyangwa haracyarimo andi makuru? Amakuru naho ni ubwoba bushobora kuba buri muri Masisi centre na Gasheberi, kuko intare za Sarambwe yego zari ziri ku musozi wo hejuru za ahantu habaga defense witwaga Kotazo, Kotazo mu FRDC. Niho zari ziri, ariko zamaze kumanuka ziza ahantu bita Rurambo. Zamaze kwegera muri Rurambo kandi zegera ari nyinshi, ziza ziri no mu gikuyu cyitwaga Munyabihogo. Noneho abaturage bari muri Gasheberi na Masisi centre bamaze gusha ubwoba, biyumvisheho ko intare za Sarambwe zishobora kubataka mu kanya gato. Ntabwo byoroshye, ariko abaturage baba bagira ubwoba bw'ubusa kuko ubu ntizataka abaturage, zataka abasirikare, ariko nanone ahabereye imirwano hashobora kuba iyo bita bare perdi. Hashobora kuba iyo bita bare perdi. Ubundi naho inzovu zirwaniye ishishi n'ibyatsi nibyo bihababariye. Hashobora kubonekamo akabare perdi rwose kakaba kafata umuturage. Ubwo bwoba se bwatumye hari bamwe wenda baba batangiye guhunga, bitegura ko bikanga ko hari igihe haba imirwano, noneho bakaba bahunga kugira itazahabasanga. Hari abatangiye guhunga, ariko bari kwerekera Masisi, abandi nabo bagahunga berekera muri eneo zirimo M23. Ariko nk'abo bajya muri eneo zirimo M23 biraborohera. Bo biraborohera. Kandi Wazalendo na FARDC kugira ngo barababuza nabo bakoresha tekinike yo kugenda, nabo bafite uburyo bajya bagenda mwibanga. Ariko izo tekinike ntuzivuge da. Nibyo, ubwo tekinike zabo nyine bafite uko bazigenza cyangwa bazikora, ubwo ni ukuzigira ibanga. Twaba ari ukurabura Wazalendo na FARDC. Ubutaha bakajya babura uko noneho bihungira bajya muri intare za Sarambwe, kuko niho akenshi baba bumva batekanye. Bwana Keva Benge, ubwo Masisi twayivamo tugahita tujya Kanyabayonga. Tugahita tujya Kanyabayonga. Kanyabayonga rero bihagaze bite kugeza aya masaha? Kugeza aya masaha muri Kanyabayonga intare za Sarambwe rwose zakoze akantu bita avancement. Zari ziri ahantu bita mu Miriki, uvuye Burindi werekera za Miriki. Ariko ukiri aho Miriki ubundi yari irimo FARDC. Yarimo FARDC ariko yayikuyemo. Yayikuyemo ryari? Yayikuyemo rwose pe, yayikuyemo amaze ari nk'iminsi 3. Ubu ni M23 iri muri Miriki. M23 iri muri Miriki ishaka kwa divasinga ngo ijyane bita Kashetse, uri kwerekera mu nzira ijya Ruwofu.
yakoze rwose avansema kuri de 10 kilometre uri kuzava za Miriki uri kwerekera Kashesi, ariko nawe santere ya Kashesi yari yayigeramo. ariko ari yaruvuze ngo niga Kashesi Kasheku Kashesi Kasheku Kashesi Kasheku Kashesi Kasheti si nabyumvise ni Kasheti. Ntabwo nari ndi kumva neza. Ubwo ikaba yafungiye he? Yafungiye hagati ya Miriki na Kasheti. Donc ntabwo yageze muri santere ya Kasheti, ariko urebye ko niyo yaba ariyo nzira, yego, kuko yabishaka kugira ngo ideborde n'ubundi yigerere Ruwofu iri kwerekera Kayina, idaciye muri wa muhanda nimero D. habaye resistance se cyangwa n'ubundi bari desinozere ngo bari kwirukanka bya bindi byabo bisanzwe? Resistance yo yabaye kubera ko nabo navuga ngo iyo kuba babaye arete muri mu nzira batari bagira Kasheti, nuko habayeho resistance rwose ya FARDC n'abazarendu benshi barimo n'abamayimayi benshi cyane. na za FDL n'ibyo ziburamo ariko aho ngaho ziba zihari, ariko ugasanga ko iriya tactique yabo kubera ko ku muhanda wa Kayina Kanyabayonga usa naho ufite imbaraga cyane n'ibimodoka binini bitera ariya makompora, baba bashaka kugira ngo bahite bigerera Ruwofu, noneho Kayina bazaze bagwe muri Kayina, babandi bazabure inzira yo kuba bakomeza bari kwerekera za Limbongo. Ubwo niyo strategy barimo, ariko wareba ukabona iyo ni strategy nziza ariko irakomeye, nayo irimo ibigeragezo byinshi. Gute? Kuko kugira ngo iyi koalisiyo iriya za Ruwofu no muri iriya nzira nayo ni nyinshi, kuko abenshi bagiye bava muri za Kanyabayonga bagiye biyerekera za Ruwofu na za Kasheti. Ubwo kandi ni inzira ndende, niyo nzira ndende irimo n'ibyaro byinshi, ni icyaro cyane, na za mayimayi zigiye zitandukanye. ariko noneho muri iriya nzira nyine y'ubundi Kayina Kanyabayonga yo irimo ibizazane de plus, kuko harimo n'abandi abacanshuro b'abazungu, bari abo muri za Wagina harimo n'abo muri Malawi, nabo ni abacanshuro buriya bari abo muri Malawi. None se abanyamahanga ni abacanshuro da? None se buriya baba bakorera ubusa bwana Clever Ben? Negative. Ntabwo bibaho ko igihugu barwanira si icyabo, baratabajwe nyine nabo tubafata nk'abacanshuro, n'abarundi buriya ni nk'abacanshuro. Hano hakiyongeraho no kuba FARDC nayo ihari, hakazamo n'iriya mitwe n'ubundi Wazalendo, yego, ugasanga yuko kugira ngo ice kuri uriya muhanda nimero D ari ibintu bigoranye. Ubwo birayisaba izindi mbaraga, nayo ku buryo yakoresha n'ibibunda bya rutura kugira ngo babashe guhangana nabo, babasheringeho nabo babasheringeho. Ubwo noneho harimo ibibunda bikomakomeye byinshi, ariko nabo batinya kubyegeza imbere kuko bazi ko M23 bahita ibikacira. Ubwo ubundi babiteretse hehe? Biteretse mu hirya mu nzira yerekera kwerekera Kayina, n'ubundi hagati ya Kayina na Kanyabayonga niho biteretse. Nabo barabitinyishije, ariko ubwo banaharunze abasirikare bandi benshi. noneho hari amakuru nayo nasigaranye yo kugira
mushakishe abandi bo kwa Mayani kugira ngo baze gusubiraniramo kuri parade baze kwicana. Bapfuye hari amafaranga abashefu bari bagiye bakotiza icyo gihe Kabido na Gido bagiye kubonana n'abashefu kutimya bababwira ko bagiye kubishuriza amafaranga kugira ngo barebe ko bajya babona akantu k'akamotivasiyo bahereze abo bahungu, ariko M23 ntizagere muri Warikare. Hariho uburapurapu bari baherejeho Mayani, General Mayani, noneho we aza kwima abatwasi n'abakoroneri be, abimaho n'amafaranga make, yewe amafaranga rwose atumye bapfa amadolari 400. Amadolari 400 yatumye basubiranamo baza no kwicana ku madolari 400 vrema. Ubwo se bazabasha intambara kuko abantu bapfa amadolari 400 ubundi se ariko yabagabanya ate? Nkibaza yarabagabanya ate, ariko noneho ngo arabagiye abakamandazi bamwe akabahereza $20, abandi ngo $10, abandi arabima, babandi bato nyine ntibaba bavuga. Hari abaje kumva bagize umujinya barayaturikije aho ngaho. Ubwo se we ntabwo byamugizeho ingaruka, ntabwo yarashwe cyangwa we ntabwo yarashwe. Uko urumva abantu basubira biba bishoboka ko barasana nyine bakaba yabigenderamo. We ntabwo yarashwe. Na n'ubu isugu abo bari barasanye, ubwo twavuga ko iyo mayimayi nayo yacitse n'ibice kugeza amagingo yari barongera kwiyunga. Ntabwo urabizi ngo hari umukoroneri umwe wari umaze kwigumurana n'abasirikari ngo ntabwo ngo bamuhaye ngo ukore ayo mafaranga. N'ubu ngubu ntabwo bari bongera kwihuza, ariko bishoboke ko bashobora kwihuza. Ubwo abashefu kutimye bashobora kugira gutya ati rwose ntimupfe ubusa, nimuze hano tubahuze. ariko byumvikane ko abo bashefu kutimye baba bashyigikiye imitwe ya za mayimayi. Baba bashyigikiye, none se si izabo zo muri kominote zabo baba bashyigikiye n'ubundi. Ntabwo byoroshye. Ba Gido se bo bimeze bite? Ba General Gido nabo bari hariya za ntuza ariya ku muhanda uva Kayina, ariko nabo bari bashatse kugira ngo baze ku muhanda uriya werekera Rwindi ahantu bita Kagando. Nabo intare za Sarambwe rwose ziza kubasubiza inyuma, zibasubiza inyuma. Naho uno munsi habereye ibintu by'imirwano hariya za Kagando, yego, kuri rute yerekera Rwindi. Ariko bwana Clever Bemba, hari inkuru yigeze gucaho yego mu bihe byahise, ngira ngo ni ubuvugizi bw'igisirikare cya FARDC bwari buri gushinja bamwe muri Wazalendo gukorana na M23. Icyo gihe banashinje General Kabido kugira ngo ahubwo ngo ari buze gufunga. Ubundi byaje kugenda gute ko Kabido twumva gikorana na FARDC kandi yari yarashinzwe ngo kuba akorana na M23? Ari ubwumvikane buke bwe na Ntuza na Gido. Noneho atangira kubimushinja kugira ngo n'ibikoresho bimwe na bimwe bari bamaze kumugenera kugira ngo bijye kwa Gido. Donc ni ubwumvikane buke bwari bwabaye hagati ya Gido na Kabido, ariko kuko Kasikira akomoka kwa ba Gido mu Banyanga, ashaka kugira ngo agambanire Kabido, noneho Ntuza bamere nk'aho batagiye gukorana. Ubufasha bwose bujye bwigira kwa Gido ntibuzajye kwa Kabido. Yego. Ariko noneho na Ntuza na Gido nawe na Kabido nawe agashinja ko Gido ari gukorana ahubwo na M23. Bose barashinjanyaga. Donc niryo turufu hariya. Iyo baramutse bari kumva batagushaka bahita bagushyiraho yuko ukorana n'imitwe runaka.
gukorana na M23. FARDC yaje kubisuzuma isanga ari ibyo bibazo, nabo barisobanura ubundi bakomeza gufatanya nayo. Bakomeza gufatanya nayo. Yego, situation mu mujyi Kanyabayonga se ihagaze bwana Clever Ben? Oui. Situation mu mujyi Kanyabayonga ihagaze kuko ejo bundi ba FARDC hateye bombe, kare ugeze kumbwira ko hari izindi bateye. Kugeza ubu bimeze gute muri Kanyabayonga mu mujyi? N'ubu ngubu iyo ngiyo iracyakomeza gutera amabombe iri kwerekeza Kanyabayonga, ari guturuka mu nzira ziva Kayini. N'ubu ngubu iracyazitera rwose. Ziracyagwa mu mujyi, ziri kugwa mu mujyi cyangwa ziri kugwa mu nkengero? Ziri kugwa mu nkengero y'umujyi, ariko hari n'iziri kugwa n'ubundi mu mujyi, uretse ko ngo hari amabomba abiri yabashije kugwa mu mujyi ariko ntabwo yabashije kugira amadega. Kuko ngo hari yaguye mu mujyi, noneho igwa ahantu hari insina, za nsina batera ku mago. Kumva niba none se najya n'insina nazo turavuga ngo ni dega. N'intoki nazo turavuga ngo ni amadega. Intoki? None se intoki z'abaturage nazo ziba ari dega da? Yarageraga ngo twavuga ngo ziguye ku nzu zikica abantu, zikagwa ku matungo, noneho ziba zakoze dega, zikagwa nko ku modoka, zikagwa nko kuri moto. Yego, wenda izo twavuga ko ari dega zoroheje, iziguye ku mazu, ku baturage n'ibindi bikorwa bikomakomeye nk'uko ziba ari dega zikomeye. Ariko no kuba zagwa mu nsina zikica insina ziba ziriho ibitoki abaturage barabirya cyangwa bakabikamamo n'imitobe, nazo ziba ari dega, ariko dega zoroheje, cyane cyane iyo zitahitanye abantu cyangwa ngo zisenye amazu y'abantu n'ibindi bikorwa by'ingenzi. Nibyo bakiri gukora nabo, no kubitera mu mirima zikangiriza intusi. Nibyo bari gukora, imirima y'imyumbati. Yego. Abaturage se bo umwuka uhagaze ute? Abaturage bose ko hari indushyi nyine, ni ukuvuga ngo bo baba bategereje urwaje, ariko intare za Sarambwe na polisi bakomeje kubarinda. Intare za Sarambwe na polisi zikomeje kubarinda? Zikomeje kubarinda. Ejo bundi nabonye mu kinyamakuru cyo muri Congo bavuga ngo abaturage basigaye muri Kanyabayonga muri 20% y'abari basanzwe bahatuye, ngo abandi bose barahunze bajya muri eneo za FARDC. Ariko ugereranyije n'ubundi, ariko ntabwo bahunze ngo bajye muri eneo za FARDC. Nibyo hari abagiye za Kayina, abandi bikomereza bari kujya za Butembo na za Beni bafite amafamiye, abandi bimanukira bigira Kiwanja, bigirana na Rucuro Sante, abandi bigira Bunagana. Uri kumva ko bagiye bamwe bahunga bari kujya muri eneo za FARDC, abandi bagahunga bari kujya muri eneo za M23. Abadafite rero aho kujya bakigumiramo. Abadafite aho kujya bakigumiramo. Hari nabo rero nuza iri kwica FARDC nyine, ubumva nabo bangaye bo yateye ikibombe 5 barapfa, 6 barakomereka cyane. Kandi noneho n'ubutabazi bwo kuvuza abo ngabo ni intare za Sarambwe zabakoreye ubutabazi, kuko nazo zifite abaganga. Zibajyana muri hopitali ko zamanje kubakora ubutabazi bwihuse. Bwana Clever Bemba, ntabwo muniganye ijambo, nayo makuru wabashije gukusanya? Nayo ngayo rwose nayo. Urakoze cyane rero Bwana Clever Bemba ku makuru duha updates z'imirwano. Yego. Itandukanye nk'imboni yashyira aho ngaho muri Kivu y'Amajyaruguru. Yego. Kandi tugushimira cyane ku kazi gakomeye ukomeje gukora. Yego. Ngaho ugira ibihe byiza Bwana Clever Bemba, Uwiteka akomeza kurinde na za bombardement avec. Amen. Cyangwa za operasiyo za operasiyo Rutwitsi. Operasiyo Rutwitsi, operasiyo Nyombora. Ibyo byose Uwiteka kurinde hamwe n'umuryango wawe. Amin. Thank you.